nyagasa uruwe rusumba byos nuhindu kibihe byos izina ryawe ryubawe nyagasa ni nyagasa wakozi bikomeye tubibonye turizera eshada umunezero mwinshi cyane kongera kugira amahirwe kuganira n'abanyeshuri beza ku ijambo ry'Uwiteka. Mbere ya byose tubanze twiragize umuremyi wacu. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Ntacyo twakwishoboza tutari kumwe nawe, niyo mpamvu tukuraritse ngo uze ubane natwe muri uyu mwanya mwiza wo kwiga amateka yaranze isi. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu munsi wa none tugiye kurebera hamwe ibintu bitanu byerekana ko Abanyarwanda ari Abisirayeli byongeyeho bo mu muryango wa Yuda. Ikimenyetso cya mbere, u Rwanda ruri mu bihugu bitanu dusanga muri Yesaya 19 bivuga igiheburayo, ari narwo rurimi rw'Ikanani, ari narwo Gisumeriyani. Twagaragaje imenyetso scientifique ntashidikanyaho bibihamya. Abatarakurikiye ibyigisho byose ndabararikira kubikurikira kugira ngo mubashe gusobanukirwa. Ururimi Abisirayeli bavugaga mbere yo kwirukanwa mu gihugu cyabo n'umwami Nebukadinezar, umwami wa Babiloni, ndetse n'umwami Salimanazer, umwami wa Ashur, bavugaga Igisumeriyani, ururimi rw'Isumer cyangwa se ururimi rwo muri Sama. Igisumeriyani ni rwo rwari ururimi rwa Aburahamu n'urubyaro rwe rwose. Ubwo bari mu Egiputa bavugaga Ikinyegiputa bakanavuga ururimi kavukire ari rwo Gisumeriyani, ari rwo rurimi muri Yesaya 19 umuhanuzi Yesaya yita urw'Ikanani, ari narwo Giheburayo. Ubwo abahungu ba Yakobo bari mu Egiputa bagiye gushaka ibyo kurya, baganiraga mu rurimi kavukire, noneho umusemuzi agasemura mu runyegiputa. Ubwo Yosefu yabajyanaga iwe, baganiraga mu rurimi rwabo kavukire, batazi ko Yosefu abumva. Abisirayeli mu Egiputa ntabwo bigeze bareka ururimi rwabo kavukire, niyo mpamvu kugeza uyu munsi wa none muri Afurika hakiri ibihugu bikivuga ururimi rw'Igisumeriyani, ari narwo rurimi rwa Aburahamu. Muri iki gihe cya none ururimi rw'Igisumeriyani nta handi warusanga ku isi yose usibye gusa muri Afurika mu bitwa Ababantu. Ubushakashatsi bw'abahanga b'isi burabishumangira. Ibi bikaba byaratewe n'uko ubwo umwami Salimanezer, ari wo abanyamateka bamwe bita Sargon, yasenyaga ubwami bwa ruguru bwitwaga ubwami bwa Isirayeli, bwari bugizwe n'imiryango 10. Yajyanye iburasirazuba abanyagano bake bari batuye i Samariya, wari umurwa mukuru w'ubwami bwa ruguru. Ikindi gice cy'igihugu cyose gihungira muri Afurika ntibigeze basubira muri Palestina kugeza magingo aya. Ni nako byagenze umwami Nebukadinezar asenya Yerusalemu, yajyanye abanyagano bake ikindi gice cy'igihugu cyose cyerekera muri Afurika. Kugeza uyu munsi wa none ntago bongeye gusubira muri Palestina. Aba ni bo urubyaro rwa Aburahamu ku mubiri batuye Afurika,
Umuhanuzi Yesaya avuga ko bavuga ururimi rw'Ikanani cyangwa se Igiheburayo. U Rwanda rukaba rurimo kuko Abanyarwanda bavuga Igisumeriyani, kandi Igisumeriyani nirwo rwiswe Igiheburayo kuko rwavugwaga n'Abaheburayo. Abajyanwe i Babuloni bataye ururimi rwabo kavukire batangira kuvuga Igikarudayo, ari nacyo uyu munsi wa none abahanga muri teoloji bitirira Igiheburayo, ariko si Igiheburayo ahubwo bavuga Igikarudaya cyo mu kinyejana cya gatandatu mbere ya Yesu Kristo. Mu yandi magambo bavuga Icyarameyane, la langue araméenne du 6e siècle avant Jésus-Christ. Abisirayeli bahungiye mu Egiputa nk'uko bigaragara mu gitabo cya Yeremiya na Hoseya, nibo bonyine bakomeje kuvuga ururimi rw'Ikanani, ari nabo Yesaya yeretswe muri Yesaya 19 bavuga ururimi rw'Ikanani ari rwo Giheburayo. Ikimenyetso cya kabiri, Abisirayeli bahungiye mu Egiputa bari kumwe n'umuhanuzi Yeremiya, batangarije Yeremiya ku kinyabubasha bahisemo gusenga iminsi yose ko ari Imana, Queen of Heaven, Inanna. Banasengaga n'ikinyabubasha cyitwa Rugira. Kugeza uyu munsi wa none nta kindi gihugu ku isi cyita ikinyabubasha basenga Imana usibye u Rwanda n'u Burundi. Abanyarwanda n'Abarundi nibo bonyine bahuje n'Abayuda bari kumwe na Yeremiya muri Egiputa, izina ikinyabubasha bahisemo gusenga cyitwa Imana cyangwa Inanna. Amazina Imana na Rugira Abanyarwanda n'Abarundi bakoresha ni ibiragano by'abasekuruza babo b'Abayuda bari kumwe n'umuhanuzi Yeremiya muri Egiputa. Aba Bayuda ntabwo basubiye muri Palestine, ahubwo bakomeje kumanuka, ari nabo bitwa muri iki gihe Abanyarwanda n'Abarundi. Abarundi n'Ababenjamini, naho Abanyarwanda n'Abayuda. Ikimenyetso cya gatatu, Abisirayeli ntabwo bigeze babarirwa mu muryango w'abazungu. Guhera kuri Semu bakomokaho kugeza uyu munsi wa none, Abisirayeli babarirwa mu muryango w'abirabura. Twagize umwanya uhagije wo kubyerekana mu buryo bwose bushoboka dukoresheje ibitabo bitandukanye by'abashakashatsi. Ikimenyetso cya kane, Zakariya 9 nayo ni ikimenyetso kibihamya. Mukurikiye icyigisho cya 15 cyangwa se video ya 15 isobanura Zakariya 9. Ikimenyetso cya gatanu, umunsi Abanyarwanda bazabona amadarapo y'isi yose amanuwe hasi hagasigara gusa idarapo ry'u Rwanda, bizabere Abanyarwanda bose n'isi yose ikimenyetso simusiga ko u Rwanda ari umuryango wa Yuda. Uwiteka abagirire neza, ahumure impumyi zirebe, ibipfamatwi byumve, kuko Uhoraho agiye mu gihe gito cyane gusohoreza kuri Afrika amasezerano yose yagiranye na Aburahamu yanditse mu ijambo ry'Uwiteka. Tuzasubira ubutaha. Uwiteka abane namwe. Bye.